Hello guys, nongeye kubasuhuza rero hano kuri Habuwize TV. Uyu munsi tuje kubereka uburyo ushobora guhindura location ya TikTok ya YouTube, ukaba washyira muri location wifuza. Mbibutsa ko u Rwanda rutari mu bihugu byemerewe kuba wakoreramo monetization. Rero tudatinze nk'uko mubimenyereye kuri ino channel, reka dutangire tureba uburyo ushobora kugira gute guhindura location ya YouTube channel yawe. Abantu twese rero dufite browser ishobora kuba Chrome cyangwa ikaba Google, ariko twebwe aka kanya reka dukoreshe Chrome. Uraza winjire muri Chrome yawe, tegereze muri Chrome yawe birodinge, uze usacinge youtube.studio.com. ize tuyikandeho. Utegereza bitewe na connection ufite kuri telefone yawe cyangwa kuri machine yawe. Nkwibutsa ko mu gihe ukoresha telefone, urabanza ugafata telefone yawe ukayihindura nka machine. Ugategereza bikaza. Urabona ko baduhereje dashboard. Nabyo reka mbereke uburyo telefone yawe uhita uza ukayigira nka machine. Tegereza gatoya bitewe na network ufite. Urabona ko byaje. Twereka analytics za video. Hano batweretse ahantu, ahangaha ushobora kuharebera audio library ukanze kuri aka kantu. Akangaka noneho nako reka turebe icyo gasobanuye. Aka kari ahangaha, reka turebe ikintu gasobanuye. Tegereza bitewe na network ufite. Channel customization, amaprofile, home page. Urabona hano nibyo bintu batweretse. Noneho aka ka kabiri uturutse hasi rero, aka ka kabiri rero gasobanura customization. Aka ka gatatu noneho kariho ikirango kimeze nk'idolari, niko gasobanura irons, ibintu bijyanye no gukorera amafaranga. Aka kane kanditseho se, ko gasobanura ko ucekinga ko nta copyright ufite. Waba ufite copyright ukazirimovinga. Turebe. Urabona hano bari kutubwira ngo nothing to see yet, you have not submitted any copyright take down request. Urabona nta copyright dufite. Twebwe rero ikitugenza ni ukureba uburyo dushobora kugira gute guhinduramo location ya YouTube channel yawe ukazabasha gukora monetization. Uraza ukirike hano hepfo, wamanuye wascrollinze hepfo, hano hari setting, uze uyikandeho. Tegereze bitewe na network ufite. Abana baduhaye general channel upload permission, community moderation and agreement. Twebwe rero turaza dukande hano kuri channel. Murahabona neza. Kuri channel dukandeho. Tugereyo. Urabona baduhaye ngo basic information, advanced setting and feature eligibility. Twebwe rero hano urabona ko TikTok yacu iri hehe? Muri Canada. TikTok yacu iri muri Canada. Urabona hano hari ibindi bihugu byinshi, za Colombia, za Chile, za Brazil. Ubwo rero hitamo igihugu bitewe n'igihugu ushaka gushyiramo YouTube channel yawe. Ndagira ngo rero niba ari ubwa mbere umbonye kuri iyi channel, ukore subscribe, ukore like kugira ngo YouTube ikomeze isharing iyi video ku bandi bantu nkawe bakeneye kumenya amakuru, kugira ngo tubashe gukuza channel zacu. Ndagushimiye rero niba wabikoze. Hari byinshi cyane uzagenda wunguka, nta gihombo uzagira, kandi nawe ndagusaba ngo usharinge iyi video ku bantu bose bayikeneye.